None Muri hoteli. Ko wanguyaguyaga igihe turi kumwe, nkabona uri kumfata nka Nyine shushubi. Naragufata gutya nkanagukunda. Ko uyu mwana- Narwana akabizo. Ava wese bagasoma impyisi. Ndagusabye Wabitesheje imbabazi, ni ukuri agaciro. kumana muberere, ndakwinginze, mbabarira, sibyo? Ndagusabye. No love, kugenda. Umunaniro. Ah, injira. Wambabariye. Injira, ndabizi hano yagukurikira, injira. Si inzira. Sinzongera kugukunda. Oya, dore imva kandi uzi ubwo uwo munyonzi ntabwo utananye kure. Weho curamaho mu mukoki ehe aho kungure si buri kubona gisuba imbere. Oya, nimba munyuze iyo muri Rutanyurwa n'ingegera murayobye. Yego, mumotari rero twivuganire ehe. Mukusha umukane, yego, murindi mukane. Mwacuramye he? Aho mubirimo, ariko bisaba ngo reba iburyo bwawe. Ntihari umukecuru uko acuruza intoryi umeze nka kadahwema, umeze nk'inkube. Ehe, muhiteho aho impande y'ingutiya ze. Gake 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 gake. Ku gipangu gisa n'intuza n'idebe. Naho ngaho mukomange nimutebukane, ahubwo ni kuma muhageze. Ntawa nsubiza ihoho inamurangiye ihoho ingopucu ayowe. Ngamuzi. Nawe we kushambwira gutyo. Bayosha uramara kano cyo nzi cyo nuko karakunyura nanjye nkakunyuraho nshaka guca. Ndakubesha ngo ni amazi none ndamwakira ntera yambisheri gucyase oya. Shamwana, hari ibintu mbona ariko kumva muri iyi si. Yego. Nkabona birandenze. Uzi ko ejo bundi nari mpfuye. Wari upfishijwe n'iki se kandi? Nari nishwe n'inzoga. Turashize. Kandi uratangiye. Aba bro, reka mbabwire, mujye mureka none ntabwo muzi amakuru mashyashya. Ayahe se ko nawe ugira Muzi udushyirwa na Jibu? Uwuhe? Shyirwa na Jibu ntabwo muzirata, bro. Ndamwibutse. Isimbi ntabwo mumuzi? Ariko ejo bundi nanyuze ahantu mbona yifunze inguni n'umuntu umeze ukuntu. Gisaza. Ariko Vuga nabimubwiye. igisaza, umva, mureke mbareke mbahe amakuru atari ivumbi. Ariko mutuze tuze sigwa. Noneho umva agashya kabaye, Shirwa na Jibu aka kanya uzi yuko arimo arateretana na ubusizi ni sebukwe. Ceceka mbyumvishe neza. Bijiyobija. Mujibu uri umusazi yahita muri tenegi. Niba hariho umuntu utangaza inkuru z'ibihuha ni umuntu witwa Esiteri. Gawe yego, ni karibu ewe. Oh. Ayowe, oh, ihoho pucu ako shemana ma pucuri. Oh, Kirisitu Yesu akuzwe. Iteka ryose. Oh, chakabogi chakabogi. Ayiwe, hasa neza se. Ayowe. Yego. Ngayicara. Amakuru y'urugendo? Ni meza. Oh, dore twadutsatse utu ngutu rero, nkundaga twa tundi tubiri twaje tugaca nka Ubutani two nzashyiraho. Oh. Sha wambaye neza ubwo umunsi ni impamo. Yambaye neza. Ayowe, oh. Sha, Urabona ka mbere. Iyo utari wambara ukiri iwanjye. Ibyo bintu bihagazeho. Ariko nanone nanjye nyambara nanyuze ahantu numva bari kuvuga ngo papa wa Nojibu ashobora kuba. Ukuri. Ku mukunzi we. Wa mukobwa yaduperezidansi hariya, eh? Oya, ibyo ngibyo byo ntabwo natwabitindaho. Uri Gusa Isimbi akunda ikintu cyitwa cash. Isimbi twariganye, ngenda muzi. None Isimbi se kuri cash. Ariko turabizi yuko ku mugani abasaza bakuze aribo bafite amafaranga, bivuze ngo Nojibu nta mafaranga afite, niyo mpamvu. Uburyo wajya kugwa kuri kiriya gisaza mbona ngo nuko gifite amafaranga. Ariko Nojibu bamurusha amafaranga. Yego, ntabwo nyamurusha wenda. Ku byo uriya mukobwa atamushaka se? Mbese uri kwirebera nk'uko Uratangiye. wavutse ubonaga hameze nakumeze ute? Natangiye. Yewe we, nande nawe utegereje kuva mu gitondo, dore uko umeze, uko naraye nambaye, navuga ntushobora kuntungura ukaza kare kare. Ayo we. Nyine ujya uba umusirimu, ntukararane imyenda, ubu wasanga yagiyemo n'ibyo. Reba n'agakoti Ariko sha kanduye. Wambaye neza we. Oh. None Niwe wambaye neza nkunda cyane. guta udutama twawe, mbega ibinwa, ayo we, oh. Ayo we. Ngo shande sitari pura rikishipuke tosari puranihi yazataza karikiri amusugeri vanihi. Sha sinje uzarota nkwegukanye bo nkakije iki. Sanze rero aka niko ndi gusisimura. Sinubizi ko ntajya nkanywa kano. Ngumva ko Umva ahubwo wowe, none se ubibaye ko ntabikunda? Ngakanywe ku bwanje. Ibi nzakanywa ku munsi w'ubukwe, nzakanywa. Ntusi ubwo uranywa iki? Nese nta kandi kantu gahari? Nta kandi kantu gahari. Kanze nkurebe, sinzi ko umukobwa wanje yaguze, sinzi ibyo aguraga by'imitobe, sinzi. Ibanguka. None si nimba yansomyeho, sinzi. Eh. Ibi. Ariko nanone se bibaye koko papa we yamurusha? Ayamurusha. Ikintu cyarengera Nojibu ni kimwe. Bije iyo bije afite amafaranga we, bije iyo bije afite amafaranga aramusohokana, arigira akagura inkoko nabyo byayikwereka. Kuba ufite amafaranga ukaba warabyaye umuhungu w'umusazi, ukajya kumuteretera umugore, niryo rimbukiro rya mbere waba ukoze. Cyakora mugabo azamuha nyina. Nojibu Azamuha Nojibu nyina. ndamuzi, ni genge yanjye uriye. Umva, mureke rero. Rimwe. Noneho umva agashya gahari. Yego. Mureke njyewe aka kanya ndi umufana. Uri umufana wa nde? Uri kubateranya, ntabwo uri gufana, wowe urashaka kwicisha abantu. Ngo iki? Turabazi, turabazi. Ajya ubundi Esiteri we natandukanye n'umugabo, izo nkuru wundi uzimenya ute? None. Akantu ko gutandukana n'umugabo niko kabushyizemo. Oya, ntabwo ariko kano. Nyine nanjye aho ngaho Ikibazo ari kuzana inkuru mbi. Aka ngaka ni keza. Koko wanywa ibyo ngibyo, izo mitobe. Dore amakuru bw'imuhira. Ni meza. Ntabwo ukora nako mama wawe, ntabwo nari nakwa, niyo mpamvu. Iyo ameze neza. Namuzeye. Ndameze neza. Ariko ubundi uzaza kubasura ryari? Mfite rero buriya rero ngiraga ikibazo. Ugiraga ikihe Uko kibazo? kuba nagerayo umeze uku. Ne. Si ubu wavuga ngo iki? Hoya. Uyu ni chéri w'umusaza. Uzashaka amafaranga uzane, tujye ku isoko nkugurire indi pantaro n'iyindi shati. Ikibazo imyenda yose, nanjye imyenda hano nivagavaga, ikibazo ni iminkanyari. Hoya, ibyo nabyo biroroshye, tuzajya muri salon bagusige ibintu by'umukara. Ariko wikiriho uzababwiye ko ndi umutunzi, mfite ibintu byinshi. Ntabwo uramusazaga. Oya, tuzagenda imvi bazikureho, n'iyi ngofero tuyibike, baguconge neza, bagushyireho akantu. Nasi ubwo waconga Bagushyiremo imvi. n'uturongo. Oya. Waconga Ndetse uruhara se? Naguze bya bintu bita kanta bashyira mu mutwe abagore. Kanta siko bujya imvi zahinduka umukara? Ii! Zinduka umukara neza ukagira ngo niko wavutse. Aha kanabwiriza intumbagana z'iwanje kuhageze, nabarangije kuba bwako rero mfite umushitsi. Sinzi bari guhenereza mu cikoni, sinzi ibyo bari gufiritiza. Batetse, batetse. Iyi kamabwe baze bamanze bagutura. Muze wagirika. Ariko yewe umuringa we. Umva bro. Yego. Iyi ni intambara y'isi ya gatatu aka kanya. Yego. Yewe, nzafana uzatsinda. Ubwo ngewe nk'umuhungu ngiye kuri genge ya Nojibu, kuko twebwe Njyewe nta genge n'imwe ndiho. Ujya uva mu bantu wowe. Cyaka wowe. Mukaritasi. Umva se rero, aba ari aho rero ngaho, ukuntu bimeze. aba ari aho ngaho arimo avuga Ahubwo aturagurika mwakoma. Ahubwo njyewe reka njye kubwira Nojibu twitegura umusaza, tugiye kumwica se. Ubu gahunda njye ntawe ndi ku ruhande rwe. Yego. Umuringa we! Yes, dad. Muri hehe umusaza wawe? Muze musuhuze umushitsi. Dore, dore, dore yaje, yahageze. Iyi muramukanye yewe. Papa, mwiriwe. Enoji, musuhuze umushitsi. Isimbi, ugezeho no gute? Muramukanye. Ni chéri wanjye. Uramuzi se? Ngo ni Nese papa, ye? Uyu mukobwa mwamenyanye ryari, ko nigeze mugupresenta? Ahubwo mwamenyanye igihe ki? Okay, oya, wenda nabwo umuntu abiremereza, ashobora no kuba yaje ayoboza se umuntu yayoberwa. Uyu ni we chéri wanjye. Ngo ki? Iwowo pucuri. Ngo chéri wande? Iwowo. Ase papa, uri sérieux? None se ni chéri wawe akabona chéri wa musaza wanjye gute? Isimbi. Ngo iki? Isi. Uri girlfriend wa Wabisobanuriye. papa? Bro, uretse gato. Umva Nojibu, Nojibu, nkwiyame, nkwiyame wa mwana we. Ha, mwamenyaniye he? Ese vuga isi, ko mbona umeze nk'aho wagira ngo ibintu biri kugutungura, ntabwo uri kumva ikibazo kiri hano? Mayihuni. Uri chéri wa papa cyangwa uri chéri wa musaza wanjye? Chéri se ndanda si yongegera si ndave nata. Ase papa, Mbese urabona yo? uragira ngo mwubahuke? Ubu nguye mu kantu, chéri, ngo ngwiki? Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Siko n'umukobwa. Uyu ni chéri wanje, ego ko namweretse ibintu byose mfite, imitungo, ibyo. Ese kuva ryari wowe ufite chéri, pa? Umuntu ungana nkawe w'umusaza utereta umwana ungana gutya? Sinankeneye yuko. Washishikaye. Unsaza. Washishikaye, ni chéri wanjye, ni we wavuze uri cyangwa ntabwo azi kuvuga? Ufite ubumuga bwo kutavuga? Ase papa, nzagufate nkunige, uri papa wanjye, ibyo Si bro. wifuza. Uretse gato, urumva ikibazo kiri kuri papa cyangwa ikibazo kiri Hari ibintu ntari Oya. Kanze Papa, gato. garuka hano. Ndaje. Garuka hano, banze udusobanurire. Iki? Icara aha ngaha, bro. Ikibazo urumva gifite nde? Gifite papa cyangwa Bose gifite chéri wawe? baragifite. Gute se? We wanjajwaye ngo ni Isimbi. Bande bande, ndakubaza. Sobanura ibintu biri kubera aha ngaha. Nimba ndije ubwo uri iki? Ko wanjijiwe, uranshushanyije ukumbi wikundiraga uyu mu mwana wanjye, ntabwo ari njyewe ukundaga w'amatwi mabi. Ko mukunda. Byinyo bibi. Uranyihakanye se? Uranyanze. Nyine njyewe mubwiye ko mukunda. Wampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Dutuze, sibyo? Ahubwo wowe utaza kunteranya. Kuguteranya gute? Ahubwo wowe winshushanya. Ntabwo ndi kugushushanya, ahubwo uriya muhungu wawe umubwire yitonde, agenze make. Ko ndeba gutyo, ko ndeba gutyo? Kuvuga ko utankunda, gukunda papa. Bro. Ya, nkunda papa wawe, noneho bimenye, ndamukunda. Okay, fine, bro. Nta soni. Rekana n'uyu mukobwa, tujye kuvuga. Kanani, isoni karaza hano keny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 e. Gatashobi, buriya tubihorere, twiganirire. Cyangwa niwe mukundana? Oya, ntabwo dukundana, ariko gusa urajya mbikubwire gute? Ni wowe nkunda, ni wowe chéri None wanjye ko ageze hano w'ibogari. ugahita ushesa urumeza. Ntabwo njye nashashe urumeza nyine. Urabona uriya muhungu wawe twariganye. Nanjye urabizi, ibyanje byose narabikwiguriye, nkubwira ibyo ntunze, nkubwira amazu mfite, amamodoka mfite, imirima mfite n'ibibanza. Nyine ukuntu byagenze, kariya gahungu kawe twariganye muri segonderi, namwe twigana muri segonderi, twarakundanaga. Nakabwira ngo tubane, dore ndakuze, kakambwira ngo ni ugutegereza nyuma y'imyaka 5, 10. Urero uhita uza ufite gahunda. Ndavuga ati umuhungu wawe ntiyangurira igitenge tubanye, najya nambara n'ikarisi kansaziraho. Ubwo rero mpita mbona ufite gahunda, ndavuga ati kanze nibanire nawe, twibanire, kandi Noneho ndamukunda. nawe umenza nta rukundo mfite. Oya, ndagukunda. Gusa wankundiye ibitenge. Hoya. Amakarisi. Oya, nagukundiye ko uri umugabo ushobora kugira gahunda, ukubaka urugo kandi ukita no ku mugore wawe, umugore mwiza nkanjye nyine. Nese ntabwo ndeba ko ndi mwiza? Ntabwo ubibona? Ntabwo ndi ihoho ryawe. Ase chéri, Ibi bintu uko ntari kubyumva neza. Ndagukunda njyewe. Ziba wimbesha. Ntabwo ndi kukubeshya ariko. Oya sha, uri indyarya. Ntabwo ndi indyaya ariko se. Cyangwa usanga uri indaya. Njye ntabwo ndi indaya ariko, komana y'u Rwanda, njye ntabwo ndi indaya. Njye ndagukunda, niyo mpamvu ndi hano, niyo mpamvu naje no kukureba, kuko iyo ntagukunda ntabwo nakemera kuza hano ngo mpure n'abana bawe, kuko nari kujya nkubwira tujye guhurira muri None hoteli. Ko wanguyaguyaga igihe turi kumwe nkabona uri kumfata Iyi nka nyine shushubi. naragufata gutya nkandagukunda. Ko uyu mwana ararwana akabizo. Ava wese bagasoma impyisi, ko uyu mwana ageze hano ugahita uhinduka nk'uwanyagiwe. Oya, Bishatse yewe. kuvuga iki? Ni uko nyine twiga ariko. Buriya rero reka nkubwize ukuri, sibyo? Jewe iyo nemereye umuntu ntimuhaye iki umutima gwanje. Nanjye narwaye umutima wanjye. Nawe unyereka ko turi kumwe. Nanjye turi kumwe nyine, narwaye umutima wanjye. Genda wandaya. Mayibuni, ntabwo ngukunda. Ndakwiyamye. Umwana agere hano, nimba kuko mukundanaga bo, ntabwo nabyivangamo, sibyo? Ufite amahitamo. Nyine amahitamo yanjye ni wowe. Araje mbona ubaye gutya. Nyine amahitamo yanjye ni wowe, mayihuni. Ese bro, uri sérieux? Ndibaza uriya mukobwa uramutereta cyangwa ni ibintu Uriya mukobwa bikujemo? tumaranye imyaka 2 wari girlfriend wanjye, none reba papa yaramwifunze. Nese wowe gute utereta umukobwa ntumuzane Ntabwo n'iwanyu mbyumva. ngo unahamwereke ibyibuza, ngo unamunyereke aha yajyaga? Haburaga icyumweru ngo muzane, none reba ni bya bikobwa bikunda cash, biba bishaka aba sugar daddy, sinabigenza gute? Nimba warazanye ubugoryi, yagombaga gushaka umusaza. Ubugoryi bumeze gute se? None se wowe nimba ukundanye n'umukobwa imyaka 2? Uzi gift zanjye namuhaye ukuntu zingana se? Gift rega nta kintu zivuze atazi iwanyu. None se ubu iyo tuba tumuzi yari gutinyuka gukora? Uzi ko iya wani yize muri kisi ari njye wayimwishyuriraga? Ibyo byose nta kintu bivuze. Mbareke nubwo. Uri kumva? Byibuze iyo waranamuzanye mu Uzi ko rugo. baranibaga daddy, nkumva namutura nkamukubita hasi. Uriya musaza Ariko rero nkamwubaha kuko ari daddy wanjye. Ntabwo Ugezeho mbyumva. gusangira umugore na sosha. Cya gikobwa ntabwo nakongera kukivugisha mu buzima bwanjye. Ese ubwo rwamuvuga? Kizagumane na papa cyangwa banatandukanye kirindagire. Papa rero ntabwo nzi neza ko nakwifuza ko bagumana, kuko ni ukuza kumurya amafaranga gusa. Uzi umujinya nuba mfite? Aramukunda se? Ni akazi kabo, byabo ntibindeba. Ariko nawe namufite n'ayawe. Gute se? Biri sérieux, iyo waramuzanye mu rugo akabonana na muzehe, nanjye nkaba muzi, ntabwo bino bintu biba bigenze gutya. Hari igihe atari gukundana na papa, ahubwo bino ni byiza. Hari igihe atari gukundana na papa agakunda n'ikindi gisaza. Kaho ni kamahuri mu mutima. Wanyumvise? Nta soni. Ubu se ndakugira ese maze nkoresha, ubu se mfuka amaze kugira ngo nkwereke ko ngukunda? Mudafite amatwi yababonye, sibyo? Ariko ngenda gukunda nigo. Ntakundwe n'amarimbi. Njumva nkubwize ukuri, ibintu Mayibone mboneye wagiye sibyo? ureka. Ibintu mboneye aha rwose. Nyine uretse kunywa inzoga tubanza tuganire. Twasohokanaga, twaja muri hoteli, nkareba uko imyitwarire yawe, ukuntu uri kumfata neza, unyifotoza, unyibebezwa. Nyine ndagukunda, niyo mpamvu nkwifotoreza. Ndakuza, ndagira ngo nkubwire ngo akatabuzamo urutoki ni amakoma. Nyine nanjye ndagukunda, niyo mpamvu ndi hano. Ngo uhari kubera ko uriya muhungu avuye aha. Amubwi muhamagara aze arebe ko leta nkusi ari hano. Gasopo. Apostle, we hear of this. Izo mikino ntabwo nzikina. Ntabwo ari imikino iri hano. Kandi nanone wakinanaga n'umusaza. Nyine wowe wanyumvise. Nta soni wowe. Ndagukunda ariko. Genda shantu mukajya muradushushanya. Ni ukuri ndagukunda, Mu mayibone. bigaragara wowe wankundiye iki? Imitungo Wowe n'amafaranga. ntabwo ari imitungo yawe, kuko uri umugabo ufite gahunda. Hajya ngo wamwangiye iki? Nta gahunda afite. Gahunda. Arashaka gushaka umugabo ngo umugore aba mu myaka 5 iri imbere. Genda we, taha, taha. Mayibone, ariko ndagukunda. We, taha, taha. Ni ukuri ndagukunda. Nyamuko ntabwo wumvaga, taha, genda. Agakundana n'undi ariko utari so. Kosote se umeze nk'uwanyagiye sisenge? Hey. Noci bose biki? Wasohoka ugatambuka niba uri kugenda. Wambabariye? Nkubarire gute? Si uvuze ko ukunda papa se? Komeza umukunde. Nyine wambabariye tugakundana. Tugakundana? Dukundane bwa kangahe? Bwa rimwe? Cyagiye bwari bwa kangahe? Nzi nyine wambabariye. Ukagiye no kurira. Uri igicucu, genda ukundane n'abasaza mwana. Cyakora isi ni ukuri uri drama gusa pe. Karavuga ururimi utava mu kanwa, mbabare. Bazi ninshaka mfukama, ariko mbabarire, sibyo? Urampfukamira se ndi Imana cyangwa ndi Yesu? Nyine se bazi wambabariye, mbabariye. Umva, reka nkubwire, ibintu byose twakoranye birangiriye ahangaha. None se basi waretse tukongera tugatangira bushyashya? Ndakwinginze. Nta bya bushyashya. Basi mbabarira, ndakwinginze. Wagumanye na papa se? Wambaye, waretse kumurebana amaso y'imbabazi ariko ukamubwira ikikuri ku mutima. Ntacyo, wambabarira. Ntabwo nakubabarira. Wambabarira basi, ndakwinginze. Umva se, ibintu byose nagukoreye Ndagusabye wabitesheje imbabazi, ni ukuri agaciro. Kumana wambabarira, ndakwinginze, mbabarira, sibyo? Ndagusabye. No love, kugenda. Umuntu Ah, injira. wambabarira. Injira, ndabizi hano yagukurikira, injira. Si inzira. Sinzongera kugukunda. Neza, wambabariye basi se?